abantu barandambiwe nange ubu aho ndyamye hano aha niwo mbonirwa ndyamye ubwo mba nsaba imana ngo imana inyicyurire imana inkiye mba mvuga nti aba babona support wenda ngiye kuba narasezeye uko narasezeye urumva ikintu sikaje na gatima wenda kagitera ubu yamaze tuvugana amaguru asa nka yapfuye n'ubushobora no gufata icyumugakata nta kintu nakumva yabaye paralize ubu noneho no gukamba kamba nibyo nsigayeho gusa ndakamba kamba nkajya hara mu cyumba nkagaruka nkicara hanga mbega ubuzima burankomereye cyane kugenda ubu nubwo no gukamba kugenda byanze burundu amaguru amaze kuba paralize bigeze benanga ubu uyu mwana uri kubona gutya afite ikibyimba kimaze igihe mu mubiri we hari yagira gutya akanyara amaraso agifite mu mubiri narangije mwa mbere njya mu kabiri yanyishurira icyo gihembwe cyo mu kabiri none ndamugira mama ndi kubona byanze ibyo byose abikora mu nzu yegeraho ahana imbere yego ngubwo ndiga mu kabiri igihembwe cya kabiri kwishyura igice kubera twari twagurishije intebe ngo igihembwe cya gatatu sinakishyura kuko ntabwo wasubira ku ishuri utarishyuye ngo ujye mu wa gatatu ndavuga n'ibindi reka mbireke nshake nuko mfasha mama na murumuna wanjye wenda we mu rwaneho basi azigarangiza ndebe uko nashaka akazi basi w'akazi gakarangiza nkajya mwishyurira Impanuro TV basi ni ibibazo bikomeye ngiye gusezerana narasezeye mba nzi ngo isa yose agatima karagwa mu nda paralizi zamuka ndi kuyumva si hari umugabo wajyaga mfasha akanjyana kwa muganga ikanombe yarapfuye Yesu niwe muntu wajya kunyitaho amaze umwaka apfuye niwe wanjyanaga kwa muganga yari yaritanze kujya gutwara afande abudu niwe wanjyanaga kwa muganga akambwiye ati kangufashe nanjye sinzu zamfasha akaza akamfata akanjyana ikanombe akampitishaho vuba havaho bakande bari kubu naboreye mu nzu amaguru byararangiye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe teho mukizawe umfukonganya ubugenderera abandi nanje nusige yes mwese rero mbasuze abakurikira ibiganiro by'Impanuro TV turabakunda cyane kandi tubifurije amahoro aturuka ku Mana ni byiza cyane ko tubana ni byiza cyane ko dukorana ni byiza cyane kandi ko dufashanya ni byiza kandi ko dusengera dusabirana ku Mana kugira ngo ibintu byose bigende neza kandi nanone nongere nifurize umugisha w'Imana abantu bose badahwema kubana natwe mu bikorwa by'urukundo mu bikorwa byo gufatanya n'abandi gutabara ababaye no gufasha abaremerewe mu ngeri zitandukanye no guhumuriza ab'imitima yihebye kuko hari abantu benshi cyane baba badakeneye ubufasha bwifatika mu buryo bumwe cyangwa ubundi ahubwo bakeneye ihumure mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni mu rwo rwego rero uyu munsi urugendo rwanjye ndi mu mujyi wa Kigali ndahantu hazwi nk'igikondo rwa Coffee niho ndi mu buryo bw'ubungubu rero ngiye kuganiramo n'uyu mama ngire ngo abantu benshi cyane ashobora kuba muzi mu bihe byahise bajya abona ibiganiro byo ngire ngo haraci igihe kinini cyane ni ko kuza kuganira nawe nza kumenya ko ibintu bitameze neza cyane ubuzima buremereye ibibazo ari kugenda acamo bitamworoheye ngire ngo ni umwe mu bantu bamenye nk'umama munini cyane kuko ndatekereza ko uyu munsi wa none ubwo twageze hano tujye kuganira kandi kino kiganiro nizeye ko turaza kuramo byinshi cyane biraza kumugirira umumaro natwe kandi bikaza kutugirira umumaro rero karibu nakaze kandi shimire mwe mwese mujyana natwe namuno rugero rw'uyu munsi tukaba turi kumwe mama reka tugusuze kandi tukubwire ngo komera wihangane mu bibazo bitandukanye byinshi cyane uri kugenda unyuramo kandi tukubwire ngo turi kumwe twahageze amazina yawe rero bwira abantu dukurikiye harimo abakuze yari batakuze n'abakonye nimwe najye gukona bwa mbere ni byiza cyane ko turaza gutangira kugira ngo twibwirane tumenyane ibintu bigende neza muraho neza yego
banyita Nyirangendo Claudette. Yego. Aba ndi umama w'abana batanu. Ndibaza bamwe banzi. Yego. Hari bamwe bajye babona ku macana atandukanye. Ni njye wongeye kugaruka uyu munsi. Kandi nshimira ababashije kumfasha n'abansengeye n'abambaye hafi mu buryo butandukanye bampamagara bampumuriza. Ni ukuri Imana ibampera umugisha. Aya masaha rero nahamagaye Pasi kugira ngo azansure mbona ibintu bimereye nabi mbona bitanyoroheye ndavuga nti Imana iracyafite abantu benshi bafite urukundo Imana iracyafite abantu benshi bafite umutima ni muri urwo rwego tugiye gukora kino kiganiro yego rero nuko bimeze ariko nanone kandi tubabwire ngo ubuzima tubamo ni ishuri nuruhererekane hari ibyo tubona mu buzima yenda hari ibyo tugeraho twabyikururiye hari n'ibyo tugeraho bitugurire tutazi naho biturutse ariko byose tujye tumenya ko Imana ariyo nkuru tuyisenga kandi tuyiyambaze izagenda idufasha cyane ntabwo byoroshye cyane kugira ngo tubone uko twicara kubera ko hantu Musanze mushambrete habana n'abana kandi binagaragara neza ko uyu munsi guhaguruka mu nzu ntabwo gishobora kubera ko amaguru amaze kuba paralize akagari ntiyabona akagari yakwirwamo ntiyabona uburyo runaka kundi yabigenza usibye ko tujye kuganira muraza kumva byose uko bimeze Claudette rero yenda utangiye utibwira hari abantu batandukanye bagiye bakubona hari abamuturanye hano igikondo bakuzi cyangwa se n'abataguheruka tazina n'amakuru yawe uyu munsi ko bihagaze hari na benshi bagiye bagutekerezamo bitandukanye bumva bakoreraho umugisha mu buryo bw'ibibazo bitandukanye bari kugenda unyuramo ariko uyu munsi nsanze ibintu byarabaye bibi ngire ngo uko naguherukaga kigana no kubona nabonaga rwose byibuze byerageza wari uri hari ari intebe mbona n'abana barigaga ariko uyu munsi nsanze abana nta kwiga nsanze kurya ni ikindi kintu zakwirwa dukomozaho ariko ikigoranye cyane nuko nsanze noneho guha munsi bitagoka reka rero abantu wenda batakuzi cyangwa se n'abantu batandukanye badukurikiye aka kanya Claudette ni muntu ki se yavukiye shako tujyana muri kino kigano ngo twubake ku bantu bose badukurikiye baze neza cyane Claudette Claudette nari mbanje kuvuga ko ni umama w'abana batanu nashakanye n'umuntu ukora impanuka yitaba Imana bavuga ko mva mu kibuga cy'Ubugande ngo mu Bugande oya navuye mu Rwanda nza umugabo nyine tu yego rero reka tugushimire cyane kanya nka ngaka udukurikiye uduhaye kugira ngo tubashe kumva kubijyanye n'imibereho n'ubuzima bw'uyu Claudette ari umubyeyi w'abana batanu ariko uyu munsi yingire ngo hane kumwe nawe iri kubera imibereho neza tuzagera tubigarukaho nubwo kubona imibereho n'ubuzima uyu munsi kuba nta muntu munsi afite kurebaho ariko ndizera ko turaza kuganira kandi biragenda neza ma Claudette rero nkwaro twibiye mu bana batanu Claudette ni muntu ki savuze rya ngibi bikomeye n'ibyoroheje byose abantu benshi bashobora kuba bakuzi bashobora kuba barakubonye cyane cyane kubona bwa mbere baze kumva neza ibyo ari byo murakoze ndi umama w'abana batanu nk'uko mbibabwiye nashakiye i Bugande mbana n'umugabo umugabo aza kwitaba Imana dufitanye abana bane mwari mfitanye abana bane biba ngombwa ko yari umunyarwanda cyangwa yari umunyarwanda mwarajya gushakishiriza mu Bugande biba ngombwa yuko basigarayo abana bamwe manukana babiri babasigara i Bugande bamwe basigara i Bugande abandi ndabazana ariko nibanze ku bakobwa ndavuga abakobwa buryaho nyina yagwa naho bahagwa nyuma nkomeza gushakisha ndwana n'ubuzima ncuruza imyenda nkajyayo nkarangura nkazana inangaha kuva mu Bugande zana mu Rwanda ubwo abana bajye nkomeza mbabeshaho nyuma ngenda mbyibuha buruburu ibintu biza mbona byari ibintu bisanzwe usanzwe uri umuntu nari umuntu usanzwe nishakishiriza ngenda nkarangura imyenda nkayizana inangaha ni muri ubwo buryo abana banjye babagaho neza ntacyo bifuza yego nuko ngenda mbyibuha gake gake nza gushaka umugabo turabana ariwe papa w'uyu nguyu turabana mu Rwanda yamaze gukora impanuka yakoze impanuka arapfa yari umushoferi
yaratwaye bisanzwe yarafite imodoka ye twa dufite imodoka yacu bisanzwe n'umwe mwari abantu mwifashije mibeshejeho neza aza gukora impanuka arapfa apfuye nyine bangombwa ko abana bamwe basigira famiye barambye ati wowe jyana bamwe abandi ubadusigire n'ubwo aremaze kugenda ubona bukomeye cyane bi kugenda biba bibi ariko nyine ndavuga nti ndiho kandi ndiho mbereho nabo nabyaye yego ncaje ndwana nk'umugore nyine ndashakisha abana banje babaho ubwo ngubwo mpanukana abakobwa abahungu babiri basigarayo nuko ndazi nangashakisha bigakunda abana nkabishyura amashuri nkakoreshwa nshobe kose bakabaho nkatekera namakwe umpamagaye ngafite kiraka nkagenda nkagikora gutyo nyine ubukwe wajya guteka mu bukwe gutyo nkakoramo ibiraka nta kibazo abana nje bakabaho ni muri uru rwego rero naje kuhura na papa w'uyu ngwi turabana ngwime bari maze gukunda amaze kwakira ibibazo turabana ubuzima burakomeza nuko ajya abona mbyibuha arangije nyuma arambira ati se kubyo wacyanemeze bitewe se ko mbona nanjye biza nuko bigeza aho ngaho nibwo najye kubona mbona aragiye agiye ntiyagaruka tamaze se ko wagiye bimeze bite muhamagara kuri telefone ngo njyewe ngo abantu babyibushye gutyo ngo ya ntibyashoboka ko nkomeza ubuzima bwanjye gutyo nyine ntangira guhera mu nzu gutyo gake gake hari ibiganiro byinshi nagiye nkora bamwe barabizi ubu amasaha tuvugana amaguru asa nk'ayapfuye n'ubushobora no gufata icyumugakata nta kintu nakumva yabaye pararize ubu noneho no gukambakamba nibyo nsigayeho gusa ndakambakamba nkajya hara mu cyumba nkagaruka nkicara ngaha mbega ubuzima burankomereye cyane kugenda ubu nubwo ngo gukambaka ugenda byanze burundu amaguru amaze kuba pararize bigeze benanga nta kwivuza ntaki usibye ko abayobozi binahamba shimira banshakiye mituweli barayinyishyurira bakushyira mituweli n'abana barishye abayobozi bahanda bashimira cyane banyishyuriye mituweli n'abana ariko kuzabona amafaranga ngwenda za transport zinjyana kwa muganga izingarura kwirukanka za Kanombe Masaka birangoye cyane ubu aba bana ntibakiga uyu nguyu we yarivuyemo burundu iki gihembwe ntago arimo arajya kwiga abandi bana baratangiye urabibona ntago yigeze ajya kwiga araje arambye ati mama rero ntago tuzahora dusaba abantu ku macano ibyiza nge ndabona nakugira inama y'uko nashaka akazi ko mu rugo avuye kwiga yigaga mu gatatu segonde ubu nibwo yavuye mu mwaka cyangwa avuye mu mwaka washize oya uyu nguyu nyine urumva iki gihembwe ntago yakize cya mbere ntabwo yize kiga kuko icyo ubushize yiga mu wa kabiri hari intebe zabaga hano narazigurishije hari n'abandi bantu bamfashije abasha kujya kwiga ariko ubu ngubu noneho ari ibikoresho ari ay'ishuri nta na kimwe ubwo ngubwo aranje arambira ati rero mama ikintu twakora reka nshakisha akazi ko mu rugo ndebe ko nazambona udufaranga noneho tukabaho nkagira icyo ngufasha ubundi tukabaho yenda turaza kugenda tuganira ariko ikintu cyo nagiriye amatsiko yenda bijyanye n'imibereho n'ubuzima hano hantu ubuzima bubayeho umuti ko nabonye biragoye kwinda inzu kurya ibyo bimeze bite ko wumva ari wafatiraga mu muryango n'umwana akaba bimeze gutyo njye ngo yenda tusangize tumenye uko bimeze pasi birakomeye cyane bitewe n'uko aha uyu nguyu ubundi tukiri kumwe yari kujya kwiga iyo niyo twabaga turi kumwe akamenya ubuzima bwanjye akamenya ko arajyana akadobo kanjye akaza ubu ahangaha mbona nsa nk'ukambakamba nkigira hano imbere naha nkarabira ntabwo njya mparenga iyo biri ngombwa n'igihe kubera kubura wenda unyuze uyu nguyu navuye ishuri ajya mu byombo agira gute hari n'igihe rwose usanga hano hari indi odeli kuko ni byose mbikorera ahangaha mu nzu ubwo ibintu byo kuvuga ngo turarya si reka iyo imana yaduhaye umugisha biraboneka kuko nta urumva nta muntu wapfa no kunkopa kuri botike azi ngo sinkora sinjya mpagera nibuze ngo tuganire ngo bimeze gutya reka ibintu byose ni kuri telefone nkahamagara umuntu ubu noneho nta n'umuntu ukinyitaba abantu barampaze baba bavuga ati ni wa wundi uhamagaye agiye kudusaba ni wa wundi uhamagaye agiye kudusaba nta muntu ukinyitaba n'umwe abaturanyi baba batetse babona uyu nguyu bakagira impuhwe bakaba bamugaburira
Yego. Urumva rero uyu nguyu yaraje bibindi bindi nawe. Ubwo urumva birakomeye cyane yaragiye mu kazi n'ubundi ko mu rugo umu mama w'inshuti yanjye nawe ufite ikibazo nk'icyanjye ndabimutekereza nambira ati garura umwana vuba. Garura umwana Yesu afite abantu benshi bagifite umutima bafite umutima utabara uwo mwana anyureza n'amafaranga ati mutegere mutave Nyamirambo agaruke mu rugo atuhamagara umuntu witwa Pasi ku mpanuro tivanyoreza nimero arambira ati hari abantu bagikorera Imana bagifite umutima utabara ati bazamwishyura umwana asubire ku ishuri ati hoye nibwo naguhamagaraga nkabikubwira uko bimeze nuko umwana ndamutegera moto araza ni muri urwo rwego navugaga ngo dukore ikiganiro turiyo ko Imana hari uwo yakoresha uyu mwana akaba yasubira kwiga so kwiga ugire ngo byo nubwo bibabaje ariko ikindi kintu kibabaje nacyane turaza kubigarukaho ni imibereho yawe n'ubuzima mpere ukavuga ko ufite mu biro 400 ubu byo sinzi ko bishobora kuba byanarenga ariko utubwire uyu munsi umubiri mu mubiri bawumva bimeze bite ese abaganga muherukana ryari bakubwiye iki se kubijyanye n'ubuzima gutyo kugira ngo n'umuntu uzukurikiye nawe yumve amakuru nyine pasisi ukuvuga ko tudafite imiryango wenda ifite uko yabigenzamo wenda ngifashe ariko abantu bamaze kundambirwa nuko abantu barandambiwe nange ubu aho ndyamye hano aha ni wo mbonirwa ndyamye ubwumba nsaba Imana ngo Imana inyicyurire Imana inkiye mbamvuga nti aba babona support wenda ku bantu cyangwa se kuri famiye usibye ko cyane cyane nishingikiriza support y'Imana ngiye kuba narasezeye uko narasezeye urumva ikintu sigaje na gatima wenda kagitera iyo umuntu atabaje avuga ngo arabyuka ngo agiye gushaka n'igihumbi cyangwa se ngo ndabyuka ngo ngiye gushaka wenda umuntu mu familiye runaka ukorera hanaha bintu biba byandangiranye ndaryama nkavuga se mana ko ndyamye buracyaba abana ndabagenza gute bukira nkavuga se biri bugende gute urabona iyi karitsiye ntago ariyo nari nkakwiye guturamo ariko bitewe n'ubuzima bwanjye nuko nta bushobozi mfite bwo kujya kwishyura amazi ahenze cyangwa se nzira ahantu h'umuhanda ku buryo ubona uko niwagusura yabona uko kugeraho byoroshye uza wabonye hari rwose nigeze kwikubitamo yesu ndaryama burundu ndasinzira muri rigori urumva ni ibibazo bikomeye pasi ni ibibazo bikomeye ngiye gusezerana narasezeye manzi ngo isa yose agatima karagwa munda paralizi zamuka ndi kuyumva nta muntu numva uko manga ngashe abantu barampaze pasi kandi nuko nimbasabira n'umugisha ku byo bakoze ariko abantu bamaze kundambirwa nanjye narirambiwe nukwirirwa nihana mbwira Imana mbabarira uyu munsi nakosheje aka Mana mbabarira uyu munsi nagize hano natekereje nabi mbeganirwa nihana kugira ngo ntazabura byose ntazabura ijuru hariye ko humura Imana irahari ariko mu biteye amatsiko ngire ngo n'umuntu udukurikiye ashobora kuba yakwibaza wigize byibuze uyu munsi wa none ushaka kumenya nda byibuze uburwayi bwa se buturuka kuki ese bwavurwa bugakira ese byagenda gute wigize ugerageza gushaka amakuru kuri icyo kintu pasi hari umugabo wajyaga mfasha kanjyana kwa muganga ikanombe yarapfuye yesu niwe muntu wajya kugitaho amaze umwaka apfuye niwe wanjyanaga kwa muganga yari yaritanze kujya gutwara afande Abudu niwe wanjyanaga kwa muganga akambwira ati kangufashe nanjye sinzi uzamfasha akaza akamfata akanjyana ikanombe akampitishaho vuba havaho bakande bari kubu naboreye mu nzu amaguru byararangiye n'ibibazo ntabwo binyoroheye kwa muganga se bisaba iki yanabwiye ngo byiza gukurikirana urumva amaparalize n'ibindi byose urumva ntibyoroshye cyane ariko bisaba icyo baganga mwize muganira muri ubu buryo bwo kuvuga ati ubuzima bwagenda gutya noneho kugira ngo tubashe kubyumva basi naba ngiye kubeshya ngo hari umuganga twavuganye ngiye indwara ziraza nkazumva ko zindemereye n'aba bana ntabyo mnirwa mbabwira ntabyo babazi urumva kuko kubibabwira no kubatera ikindi gikomere ngenda ryama nkavuga n'isaha n'isaha igihe nakwigenda ariko ntagiye
bari mu bavuga ati mama yatakaga hana gutya na gutya oya ubwo nkavuga nibyanjye bindeba n'ubuzima bwanjye gusa nkagerageza kuzajya nsenga gusa nta kindi aho ndi imana ikanyumva kwa muganga se kugerayo ni ikindi kibazo na amafaranga ibintu byose ndabyumva byose byiza kugira ati byasaba iki kugira ngo byuze ukuntu ashobora kugufasha ubuzima bukabayenda ndapasi ufite amafaranga ubufite byose niko navuga kuko nshobora kubyo nkavuga nti uyu munsi ngiye kujya kwivuriza hanaha ngiye kugenda gutya na gutya amafaranga burya ni musema kweri iyo yafite ubasha guhagarika imodoka ati ngeza hanaha ngiye hanaha kwa muganga gutya ibintu bikagenda neza ariko mu gihe uzi ngo mu nzu nta nijana ufite nta n'uri buhamagare ngo ubwire ngakumve ibi biba byaranjije kuba ikibazo cyawe wewe wenyine nase abantu urabahamagara nta ukikwitaba wahamagara umuvandimwe ukitabwa numwe nawe w'umutima ariko nta wundi ujyupfa kuvuga ngo gutya na gutya akareka api abantu barampaze abantu barampaze pasi yenda hari ukuntu uyu munsi turi kugaruka ku bijyanye n'ubuzima ariko nshobora kwibaza we mu hari ikintu gitekereza ukavuga ati mana ukusenga uyisaba kuvuga ati mfasha kino kintu nicye kintu kindi ndumva ndumva uyu munsi novuga ati reka nda nkurebere nguhigishora ukore sinzi ko uyu munsi byapfa no koroha bijyanye nuko no kuva mu nzu bitoroshye wowe kintu ahanini cyane ubuse ngo semana kuko urumva hari inzu hari imibe hari mirire hari n'ibindi nk'ibyo byose bitandukanye ariko wowe kintu ubona cyane uhangayikishijwe nacyo uyu munsi gituma yenda utanasinzira cyangwa se nk'uko utegereza amarira kanaza niki sinari kuvunika nushaka biryamira nta kibazo tukandabona urimo uravunika basi ubuzima burya iyo ufite ubuzima ubufite byose nk'ubu ngubu ngiye nta muntu apfaga kubwira ngo gutya ngo bimeze gutya narwanaga nabyo nk'umuntu nk'uko n'abandi barwana ku miryango yabo nanjye narwanaga ku bana banjye ariko ubu ngubu byaranze iyo uryamye uba waryamye burya haba hasigaye imbaraga z'Imana urumva mvuze ngo ngiye gukora ngo gutya na gutya naba mbeshya abanyarwanda cyangwa se nabandi bantu runaka banyumva ni imbaraga z'Imana nta kindi okay hari abantu badukurikiye nda uyu munsi bumva ikibazo cyawe bumva namwe ubuzima uri kunyiramo butoroshye ariko reka tumve kubijyanye n'umwana umwana ntabwo ndabona ari mukuru azi kwivugira byose bivugire tuganire araza kumbwira numve ibyo ari byo mwana ihangana ukomere amazina witwa nde murakoze banyita Iradukunda Jazira Jazira ufite imyaka ingahe 16 utegeze uzamuje kugira ngo nkumve 16 yego uyu munsi uri kumwe na mama kwiga warabihagaritse ukireje akazi ko mu rugo kubona byo nabyo biza kwanga bijyanye n'izo mpamvu zitandukanye numva kazi ko mu rugo kabona abakobwa habamo ibintu byinshi cyane bigoranye Jazira bundi mama ubuzima bwa mama ni imibereho wenda turaza kugira ku kwiga kwawe bimeze bite ubuzima bwa mama ni bubi cyane kuko niga muri primary hari igihe twagendaga kuko tumusize aryamye akaba ariko tumusanga kuko n'ubundi ntagashobora guhaguruka nta kintu akora igihe twavaga ku ishuri tugasanga nta kintu gihari tukareba mu baturanyi iyo twari dutuye haruguru twari duturanye n'umumama mwiza w'umurokore akajya agaburira murumuna wanjye nanjye bakangaburira ndamushimira cyane kuko yatubaye hafi yajyaga anadusengera kutubwira ngo Imana izagira ikindura mu mateka yanyu kuko n'ubundi mama ntabwo yajya muri tuwarete nyine abikorera mu kadobo tukajya kukamena nabonye hano bitoroshye imibereho yose uyu munsi mubayeho mute kurya bigenda gute ese inzu iyo naho murakodesha turakodesha bigenda gute yenda by'inzu byaza kutwibwirira aho tubwire kugira ngo murye bigenda gute kuko bigaragara cyo uyu munsi ni wowe kugira ngo turye hari igihe hano hari umuhungu uhatuye iyo yamaye ikiraka cyo kumumesera ndamumesera cyangwa ngashaka n'abandi bantu mbamesera kugira ngo turye cyangwa twabona ubufasha twavugisha musaza wa mama umwe wenda akatwita barijya duha nk'igihumbi cyo kurya uwo munsi ubuzima bukagenda gutyo bugakomeza kwiga rero urumva mwarigaga
ucyo cyese Minerva urumva utangira mu wa mbere mu wa kabiri kiwigaga gute byagendaga gute kugira ngo bashe kwiga kumva ugeze mu wa gatatu cyo kure examen ubwo bari giye gusoza tronc commun bikaba byanze bimeze bite ku ruhande rwawe byanatumye ubona avuga ati reka byose mbireke urumva ishuri ni ikintu kiba gikunzwe ugati byuze nange nige ndeko ejo ubuzima bwa mama bwahinduka ugahitamo kubera ukavuga ati reka nze nshakisha akazi uko kameze kose ariko byibuze bune mama byakunda nyiga muambi nitangira muambi secondaire haro tonto twa dufite wamfashaga kwishyura yanyishyura nyitangira mu wa mbere anyishyurira umwaka n'igice anyishyurira umwaka n'igice yakwishyura mu wa mbere n'igice n'ubwo no mu wa kabiri ho gatoya mu gihe mu wa mbere narawurangije anyishyurira njya mu wa kabiri anyishyurira igihembwe kimwe nawe ndamushimira Imana imuhe umugisha kuko nta bantu bagipfa gufasha kugira ngo uzajye ku ishuri ujye umuhamagara buri munsi ngo nyine iki akakumva nk'umubyeyi ko nko mu muryango nta muntu wakumva mora nawe bakamera nk'aho batanakwitayeho ntibanagusuhuze kugira ngo ntabwo mufite icyo mupfana mukabona abandi bari kujya ku ishuri nta n'uwagira n'impaka kwihangara guha basi n'igice mpfa no kugenda urebe ko nuko akwiga narangije mu wa mbere njya mu wa kabiri yanyishurira icyo gihembwe cyo mu wa kabiri noneho ndamubwira mama ndi kubona byanze ndikubona ishuri biri kugenda byanga ugeze mu wa kabiri ngeze mu wa kabiri nenje muri vakansi njyo kuruhuka igihembwe cya mbere njye gusura mu wa kabiri mama arambwira kugira ngo uve mu ishuri akatugurisha intebe turazigurisha ndiga igihembwe cya kabiri maje kwiga ntabwo ndoga mama byanze pe byanze ubwo yararwara ngo arembe yari yararwaye yari yararembye ariko byibuze yashobora kuko yahaguruka agatambuka cyangwa byari n'ubundi kuva mu nzu byari byaranze kuko ntago ajya ava mu nzu ibyo byose abikora mu nzu yegeraho ahantu imbere ubwo ngubwo ndiga mu wa kabiri igihembwe cya kabiri kwishyura igice kubera twari twagurishije intebe ngo igihembwe cya gatatu sinakishyura kuko ntabwo wasubira ku ishuri utarishyuye ngo ujye mu wa gatatu ndavuga n'ibindi reka mbere kenshi ake nuko mfasha mama na murumuna wanjye wenda we mu rwanda wo basi azigarangiza ndebe uko nashaka akazi basi we akazi gakarangiza ngo ajye amwishyurira akaba yakwiga bigakunda ujya mu kazi ko mu rugo ni akazi ko mu rugo se urumva ni risike zikomeye cyane ku bana b'abakobwa noneho bahuramo n'imvune nyinshi ku bijyanye n'akazi ko mu rugo mbere bimeze bite kujya mufata uwo mwanzuro n'ikintu cyari gikomeye se baguye imbaga ngahe kibuze ari cyo byamaraga bimeze bite namaze nk'ibyumweru nka bitatu mama ahita ampamagara nagiyeyo n'umudamu wahandangiye nanyereka njyeyo n'ubundi ntago nagomba kwicara ndebana na mama mu maso n'ubundi ntacyo mufasha njyayo hari abana batanu na se na nyina nkajya mbamesera nkabogeza inkweto zabo nkoza ibyombo nyine akazi kose mbega ko mu rugo nkagakora nkabajyana no ku ishuri bari bakeneye guhemba ngahe bamaga 15 nuko ubwo buzima bwose rero byose nk'ibyo byose wagenda guhura nabyo biza kurangira n'ubundi bumwe nabyo byaranze byaranze kugaruka hano mu rugo urumva niba ubuzima bugoranye cyane rwose ikintu ubona kiguhangayikishije urumva muri mwenyine ni mama mureba nta bandi urumva bigenda bikurikirana n'ibyo bibazo bindi ku ruhande rwawe n'iki kintu aha ngaha kwihangana bijya byanga no kurira bikagenda bizamo nk'uko kose kubera kutabasha kwakira ikintu kijya kinanira kwihangana ni uko tuba hano hantu dufite n'umuryango basi wahakana dufashije ariko wahakana twihakana ngo ntacyo dufite dupfana nabo wenda mama abonye nk'inzu yabamo cyangwa akabona basi tuwarete basi akajya ajyamo basi ntashima kuko n'ubundi umuryango ntacyo uba utumariye ni ukumva ngo dufite umuryango gusa igereze mikoro basi imana ifashije mama akabona basi tuwarete akazajya ajyamo nashima imana imufashije akabona tuwarete ajyamo nashima imana kuko n'ubundi umubyeyi kubona ajya mu kadobo biba bibabaje cyane cyangwa agafata imyenda yacu akaba ariyo akoresha n'ubundi kuko nta kundi yabigenza nta muntu yabona ujya umugurira tuwarete pepo
urumva ni kimwe kibabaje icyo ni kimwe ibindi yenda bona biremereye cyane gusenga imana urumva ari inzu hari ubwo buryo kubona nyine ukuntu mubaho nibi byimirire no kwiga kwawe uyu munsi ikindi kintu urumva kibabaje umutima wawe ni iki kino kindi babaje umutima wanje n'ukuntu mba niciranye na hano mama na mama atabona ubuvuzi basi ngo numve ngo basi ari no kwa muganga basi bari no kureba ukuntu bamuvura nibyo birambabaza cyane kuko arababara cyane hari giye nyamwumva ariko rakanya ngo nagomba ndi kumwumva nkamwihorera nka akavuga ngo ntago tuba tubizi kuko n'ubundi nitwe niwe tuba tureba n'ubundi nakina n'ubundi nacyo yadufasha niwe tumbye tumwese mana agiyumbe wabonye tukabyuka tumwese mama n'amafaranga wanye basi tugure nakawunga cyangwa ubugari basi ngo dupe ku buryo bwonyine kuko abaturanyi baradufasha kenshi nubiye iyi mana bageze bararambirwa iyi mana baye mugisha nabo bakabona uko babona amafaranga baratugaburira nabo ndabashimira cyane kuko ni abantu beza ntago barya natwe bano twakinze ntago babura kutugaburira ndabashimira okay urumva nicyo ngicyo gihari kwiga kwawe se undi urumva mwishuri wa mwana nkawe kwiga waratsindaga buryo mwira no kwiga birahagaze uje utegeze ko byibuze ubonenye uburyo basubira ku ishuri se umwe mvutekereza ko byibuze nawe kwiga kwawe haricyo byamarira umuryango n'igihugu muri rusange ngiye mbonye ubushobozi bwo gusubira ku ishuri nasubira kuko nge ndatsinda cyane nazaga muri batanu ba mbere no muri ibyo bibazo byose none abarimu bose bakambaza se wa mwana we kuki utajya uvuga mu ishuri uburashyitsi ukandi urumanga cyane umuntu nawe afite ibibazo byinshi ntago wajya urenzaho n'ibyo kuvuga nge ubundi ntago nkunda kuvuga cyane kuko iyo mbivuze cyane ndarira ku ishuri mwishyuraga minerivari ingana gute se bisaba amafaranga kugira ngo nabyibuze wasubira ku ishuri ukiga birasaba amafaranga angana gute kubera ko twari turimo ideni ry'ibihumbi 60 nabwo icyo nabasaba ni uko nakiga na hano nkajya mfasha na mama byibuze ubona uburyo ukiga hano hafi nasubirayo rwose nakwiga kugira ngo usubire kwiga hano hafi yenda bisaba iki urumva bisaba nasubiraho nigaga nkazana ripoti y'umwaka wose ariko kanzu ukavamo 60 yabo y'ideni mbarimo bayima bakamana transferi nkaza nkishyura inaha ukishyura inaha ngaha kugira ngo utangire urumva ntabwo bisaba amafaranga menshi ku buryo umwana rwose kwiga bitakunda kandi bihangane imana irabizi sibyo murumuna wawe se urumva byanga byemera muraganira hari ibyo kubwira hari ibyo kubaza mu buzima n'ubugoranye mubamo we n'iki kintu ajya kubwira ukumva nawe noneho kubyakira birakomeye kuko urumva hari ibyo atinya kubwira ngo akabikubwira byamurenze bimeze bite nk'ibintu ajya kubaza ukavuga ati mani ibi byo noneho ndabigenza nte hari ibyo ajya mbaza ngo ese shene hari nko kubona umwana nk'uyu akakubaza ngo se ngo turarya iki we nyine aba ari umwana wibera aho ngaho nyine akunda kubibaza cyane subiza mikoro mama rero cyamubaza hano inzu nabyo tuganiye n'umwana w'ishuri ariko hano kugira ngo mubeho inzu ni gute bigenda gute inzu kugira ngo uyishyure se bishyura angahe wowe se ibirarane ufitemo bingana gute kuko ibirarane nabyo ntibyabura byanga byemera kereka niba iyi nzu n'ubundi tuyirimo mu kwa mbere tuzayivamo iyi nzu uko uri kuyibona gutya bayishyize kuri 50 yego yesu wanjye icyumba kimwe shambrete barayurije ubu ngubu twicaye aha tuvuga ejo noneho turi bujye hehe urumva ni ikindi kibazo tumurimo amezi 3 y'inzu yego nawe mfite umusaza muzehe wanjye ukubyara niwe wishyuraga aha ngaha ariko hari igihe yampa ngo nishyure nareba nabwo ko nta kintu dufite cyo kurya nkahita nyahahisha mwishyuraga ngahe twishyuraga 30 ariko ubu ngubu bayizamuye si kigali ko ari ibibazo naramubwiye nti mbabarira unyihanganire ndebe ko byagera weza wenda mu kuwa mbere nkaba nareba ahandi nakwerekeza kuko ubushobozi ntabwo mbizi kuko ubushobozi ntabwo nabona ntabwo rwose ubu twicara tuzi ngo mu kuwa mbere ku itariki ya mbere ntabwo tuzaba tukicaye hano urumva kandi mufite n'ibyo rero by'amezi 3 kuko urumva ubwo umusaza niwe ugufasha nawe ubwo ni ukwitera icyuma niba byoroshye kwitera icyuma ku myaka ye yego aha yenda mu bintu yenda umwana tubwiye cyangwa se ibyo tuganiriye
ibikomere cyangwa se byo uhura nabyo bitakorera kubyakira kakanya nibyo bigoranye cyane uhura nabyo by'imibereho n'ubuzima n'uburwayi nibihe bihe bikomeye cyane ukunda gucamo bikakuba na imbogamizi kugira ngo nabashe kumva ko Pase bikomere mpora nabyo amasaha n'uburwayi bwanje uyu mwana uri kubona gutya afite ikibyimba kimaze igihe mu mubiri we harya yagira gutya akanyara amaraso agifite mu mubiri yego Yesu waragifite aya masaha sinyobwe ku mwana wanjye agifite kandi ajya kuvoma ifiyo ngiyo kaburimbe pfo iyateruye amajerekani y'amazi nibwo nawe amaraso ahitatangira kunyura mu hasi ni ikibyimba bamusamwe ngo ni ikibyimba kimeze gutemeza bite afite ikibyimba bene ahanga urumva icyo cyo narakirengaje naratwikiriye ndaceceka kuko ntawe mfite nabwira yizegira baganga se ubumubwire byibuze uko bimeze yaragifite kwa muganga bamubwiye gute kwa muganga bamubwiye yuko kitarakura ariko kirimo ubwo urumva ni cyangwa mvuga ni Imana nimo ubushobozi ikagira nkagira umugisha ko nawe yabanza no kujya kwivuza no kujya kwivuza hari giye kimuhinduka cyane urumva ni byaje akuze cyangwa ni kije vuba hanga yewe batata ni kiri kumbe ko urumva ni impyiko se kirahagana kiri be nanga hafi ngo y'impyiko Nije bitenda bizana kwa muganga sababu ko bikugira mu gukora operation urumva no gushakisha amafaranga tukareba ikintu nyine yajya kwa muganga ubu yo tuyagira abarana bazwe kera yego ubwo rero babaye bamuhaye imiti abarimo aranywa ubu niyo yararimo arakoresha ubwo rero icyo kibazo nacyo ngiye kiba kimbiho nyine nk'ari ngiye urwaye cyane wabikunya mu mvure byasa amafaranga na gute bifite ntago mbizi pasi ntago sinagiye ngo mbaze ni umuturanyi wamuhinjyaniye kwa muganga ubwo rero ubundi buzima ibindi bibazo binkomereye ni ibyaya maguru yabaye paralize urumva ibindi byo kurya byo ntabwo nkirirwa mbivuga nta rwose nawe iyo uhageze muri uru rugo uhita ubona ko rushonje urugo rurashonje nta kintu kiberamo kwakunda umuntu abategereje isaha y'Imana atazi ngo biraturukaye biragenda gute cyane ntago rero muri iki gihe nicyo mvuga ntago umuryango wanjye pasi mfite umuryango nkunda cyane byaba uko nagukundaga ariko wankundaga ariko ntago dukundana ntago urumva ni kwa kundi mugani babareba bagasanga ibibazo byamaze pe urya yuzi ngo ufite umuvandimwe ngo uri ahantu runaka kandi nta na metero zinga zirimo hagati ugereho babyaraje kuba ikibazo gikomeye buri muntu ni ukwihugiraho ntabwo bashobora kuvuga ati dufite indushyi yacu iri hariya katuhagere ariko hari musaza wanjye umwe ujya ugerageza akaza aha iyo anyuze nko kuri uyu muhanda umutima uranga sabati imana imuha umugisha araza niba ari ibyo bibiri nawe nta kazi agira muri iyi minsi niba ari ibyo birafite imana yamushoboje arabima niba aba bana akunda abana banjye cyane niba ari ibyo bibiri afite arabibaha bahurira mu nzira barambwira ati muyomba twahuye ntavugana n'abandi yabo bagiraga umutima bakamenya ko twambaye umubiri twese bakamenya ko umubiri uhinduka nabo bakagize umutima w'urukundo yego hari abantu badukurikiye nabyibuze batse ko twumvishe byinshi byibuze uyu mubyeyi twamufasha iki se twahera kuki kugira ngo bibashe no kumvikanisha iby'ubuzima uri kugenda unyuramo iki kintu bagufasha mva ku ruhande rwawe ati twumvise byinshi hari ishuri ry'umwana mbere ya byose ubuzima nibwo bwa mbere mbese nibwo bwa mbere nabanza imana ikabafasha ikabaha ibyuzuye ibiseke byabo nkajya kwa muganga uyu mwana akajya kwa muganga kurya byo rero ntabwo nkibivuga sinzi impamvu birakwiriye pe no kuba turi kuvuga no kwenda umuntu hari icyo abashyize mu nda ariko pazi sinzi nsige nyine nabo barabibona pasi nta kintu kibera muri iyi nzu n'amazi nayo dore bujereka nta kintu kandi uyu mwana ajya kuvoma epfira kuri ambasade mu gihe nta giceri dufite cy'amazi arabyuka akagenda kare saa kumi n'imwe n'igice aragenda akajya gushaka amazi ubwo imana yaduha umugisha tugateka
nasabaga abantu kugira ngo bamfashe uyu mwana asubire kwiga bamfashe uyu mwana ajya yiheba nkagira ngo hanije mba muhamagara gatinda kwitaba nkagira ngo yiyahuye hari yapfuye mvu umutima mvuyemo nkamagara nagira imana nkumva rangira aritabye kuko abaturanye abana bagiye kwiga mpita mbona yijimye agasigarana ikibazo kandi atarovuga ngo yari kuwemo n'ubuswa ari ubushobozi Yende kwa natukurikiye hari abantu n'ukuri bumva ko hari umugisha akora kuri uyu mubyeyi mu buryo bumwe cyangwa ubundi utubwire nimero yawe ya telefone bahaguhamagaraho bumva icyo yakora icyo yashobozwa tugafatana muri no rugendo n'ukuri Imana imukoresha ibyo butwari kuri uyu mubyeyi nimero ya telefone Nimero yanjye ni 07 8 324 6 24 Yego. Niyo telefone yawe mushobora kumubonaho gire ngo n'uburyo nk'ubwo bwiza. Rero uko ibihe bigenda bihinduka niko birushaho kugenda bifata indi ntera biba bibi. Sibyo? Urumva mu mubiri bigenda byongera urumva na paralyse. Byanze. Biragoye cyane ariko yenda biretse nibyo ngire ngushaka kumuhamagaruka mu muriza byiza kumva ko atari wenyine niba umuntu apuze umugabo niba nuwo yarabonye naba mutaye niba n'umuryango akamuhumurije ariwe bigenda ngo gose twabiganiriye niba hari uko bimeze gutyo mu bitandukanye ndizira nashidikanya yuko akanya nkaka ngaka umunota nk'uyu hari cyo wakora niba mamagara kuri telefone ukamuhumuriza byibuza kumva ko atari wenyine kubera ko niba umuntu atangiye kwiheba avuga ati ndashaka urupfu ubundi abantu twese dutinya urupfu ariko hari igihe umuntu agera muri situasiyo akavuga ati byibuze sindi umuntu wo kwiyahura ariko byibuze mbungiye cy'Imana kigeze nkabonera nyuye byibuze natuza nakwishima rero ni muri ubwo buryo rero hari ibyenda wumva twaganiraho urumva imibereho yanyu mbona wange bitoroshye n'ibindi bibazo byose by'uburwayi ariko nk'uko watangiye hari n'abantu washimye bakubaye hafi bagufashije muri pasi ndashima hari umugabo uba muri Amerika witwa Denis Imana imuhe umugisha hari n'abandi banze kumbwira amazina yabo Imana ibahe umugisha bari hose hari uwitwa Uwamahoro Christine Imana imuhe umugisha itagabanyije umumama twiganye primeri pasi yaritanze imwe birandenga mbura n'ikintu navuga ariko umuntu ahubwo ngubwo imbaraga ze zabaye nkeya n'abandi bose bagize icyo bakora Imana y'amahoro yo mu ijuru iza ijya ibibuka bageze hakomeye baho umugisha cyane yego urumva n'abantu bajya gukora ibyiza na Imana ibaho umugisha cyane n'abantu batandukanye kandi nize nashidikanya ko Imana ari ifite ibisubizo by'abino bibazo byose turi kwibaza Imana idufashe kandi tugirire neza cyane genda cyo tutaganiriyeho umvuga ati reka mbibwira abantu badukurikiye basi ibyo nari mfite ku mutima nibyo byibuze se akenshi nk'iyo hari ukuntu umuntu umwe abonye n'umuntu uganira cyangwa se abwira ibibazo cyangwa se imiremire ari gucamo abyumva ku mutima we atuje byibuze nizera ko ubu ngubu ku mutima wawe hari umucyo ujeho hari umucyo ujeho nshimira rwose n'Imana ndayishimira cyane mba hafi yego uyu nguyu we rwose ariga nta kibazo nuko aracyari gatabwo ariko nawe urumva ageze nuko ajya muri handi gusa basha kubona uko yishyura yandi yo kwishyura yo kurya nyine ngo abana kwishyura bararya ni igihumbi ntabwo ujya ubura niyo atanakishyura nta kwishyura nta kintu bambaza kuko bajya babona ibiganiro byacu abatica bigeze kuza hano arahareba turaganira nta kintu bamubaza ariga rwose aragerageza cyane yenda n'ibi bitoroshye cyane kandi tunanenge nk'abantu baterana abandi mu bibazo kandi akenshi usanga barasezeranye kubana bakaramata Thank you.
Ariko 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 amaboko yo nta kibazo bumva. Maboko none ha asigaye njye byatari. Arananirwa. Yo. Bisaba ko kugufatira gusa. Iyi mubiro abaye munini. Amagufa asigaye agira ikibazo. Amaboko agira ikibazo. Nuko nguko mbere. Iyi nta numva usigye nuko akubabaza niki inyama zaremereye amagufa ntabwo mbasha ukazamura ngenye ni kugufasha gutya ari babishoboye rwose gutabara kuko arabya ni gute ni ufata amazi akagutera cyangwa nkuramo imyenda yose nkicuranga kanyuhagira akakuhagira pole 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 Tuwashimire tuwashimire cyane mwese mwebwe mwabanye natwe mwebwe muteze amatwi mukumva amakuru y'umubyeyi kuri buno buzima nyuramo kuri ibintu bikomeye cyane ari gucamo kandi nize nashidikanya yuko nubundi nkuko mubikora muzakomeza no kumva hafi ariko na cyane cyane yongere kumva ko atari umudamu wapfakaye atari umudamu watawe atari umudamu mu by'ukuri uzahajwe n'uburwayi ahubwo ariko n'urukundo rw'Imana turabakunda cyane rero Imana ibishimire kandi baho umugisha mwese abakurikira ibiganiro by'Imanuro TV Imana ibarinde turabakunda cyane Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe